Rugero yangirije telefoni ya Darlene kugira ngo Darlene atabona amashusho ye arimo arasambana na Jovia cyangwa Tania. Mbahaye ikaze kuri channel yacu Impanga Films. Niba uri mushya, nkandira subscribe kugira ngo dukomeze tubane no mu bindi biganiro tugenda tubagezaho. Nk'uko mpora mbibabwira rero, iyi ni ya channel yacu ya kabiri tunyuzaho ubusesenguzi, tugasoma comment zanyu, tukarebera hamwe uko episode twasoje yarangiye. Nk'uko rero mubizi, twasoje episode ya 62, tugiye kurebera hamwe uko yarangiye. Twasize Dr arimo aragenda ahura na Darlene. Dr nta guca ku ruhande, ahita abwira Darlene ati: "Wampa umwanya tukavugana, ko hari ibyo nshaka kukubwira?" Darlene aramubwira ati: "Se urashaka ko tuvugana kuki?" Darlene arongera aramubaza ati: "Se Dr, we urimo urajya he, urimo urava hehe?" Aramubwira ati: "Ndimo nanjye ndajya hano hejuru. Niba nibuka neza, umugabo wawe Rugero yambwiye ko ukorera hano." Nuko Darlene amutega amatwi. Dr nta guca ku ruhande, ahita amubwira ati: "Ndabizi ko mu rugo rwawe nta mahoro ufite. Rugero ashobora kuba yaraguciye inyuma, ariko tugahita twibaza nkatwe nk'abantu bakurikiranira filime, umuntu w'umudogiteri cyangwa w'umuganga usanzwe ntagomba kugirira ibanga umurwayi we." Mbibutse neza ko Rugero ari we wagiye kubwira Dr ibyamubayeho, nyine amwizeye nk'umuntu w'umudogiteri, ariko Dr ibanga ryamunaniye kuribika, birangira aribwiye umugore we. Mutubwire muri comment ukuntu mutekereza Dr, abadogiteri bigishwa kugira ibanga, ariko akaba atararigize. Ahari twe twaketse ko ari uko wenda aziranye n'umugore we, bikaba byaramunaniye kubibika, ariko wenda afite nawe ikindi agamije, ntawamenya. Tuzabireba muri episode ya 63, ariko mwatubwira muri comment uko namwe mubitekereza. Reka turebere hamwe uwitwa Jonathan. Jonathan ukomeje guteshwa umutwe na Alice. Alice wamuhaye amafaranga, aho ageze aho amubwira ati: "Ndakujyana muri RIB nutampereza amafaranga yanjye." Ariko Jonathan ntabwo ari uko yanze kumuha amafaranga, ahubwo Jonathan nk'uko twe tubizi, twasize arwaye cyane rwose, yari arwaye malariya, ariko Alice ntabwo ari kubyumva, aho avuga ko arimo arirwaza kugira ngo atabasha kuba yamwishyura, ariko twe twabonye ko atari byo. Mutubwire muri comment, ese umuntu mwakundanye wakwitwara kuriya, ubona ko nta mbaraga afite, ntaki, ariko ugashaka ko akwishyura huti huti kuriya? Mutubwire muri comment uko mwe mwabyakiriye, uko mwabibonye, mutubwire rwose. Twongere dusubire mu rugo rwo kwa Rugero, aho Rugero akomeje kwereka Darlene ko amwitayeho cyane, ariko Darlene yamubwije ukuri, aramubwira ati: "Njyewe nubwo uhora unkekakeka, unkekana na Derek ko twaba twararyamanye, mubwize ukuri rwose, ntabwo twigeze turyamana, ariko wowe ushobora kuba nyine hari uwo mwaryamanye." Yarabimubajije, nubwo Rugero nta kintu yamusubije, ariko mu mutima we arabizi. Byahise bituma ajya kure cyane, atangira gutekereza mu mutwe we, aravuga ati: "Se uriya mukobwa ko twaryamanye kandi nkaba ntaranikingiye, buriya ntiyaba yaranyanduje ibirwara? Ese Darlene aramutse abimenye yazambabarira?" Kandi bibutse ko Rugero ari we muntu wa mbere ukibona ya foto Darlene yifotojanyije na Derek wababaye cyane, ararakara cyane. Ariko ibintu bigiye kumubaho rwose, twasize videwo ye itangiye gusakara. Ese buriya iriya videwo niramuka igeze kuri Darlene azabyitwaramo ate? Darlene ni umuntu ugira umutima mwiza, ni umuntu nyine ucisha makeya. Ese nawe azarakara atongane na Rugero kuri buriya buryo Rugero we yabikozemo, abonye ifoto gusa nta n'ikindi? Noneho ibaze Darlene we nabona videwo uko bizagenda. Tubwire muri comment ukuntu utekereza Darlene yakwakira ibintu nka biriya n'ukuntu. We yifashe akaba nta kintu na kimwe yigeze akora mu myaka 2 yamaze atari kumwe n'umugabo we Rugero, akaba ashimira cyane Derek wamwubashye cyane, ntiyigera agira ikintu na kimwe amusaba cyangwa ntigeze anatekereza ibyo bintu, akaba yaramwubashye cyane. Twongere tugaruke ku rukundo rwa Derek akunda Darlene. Ese mubona ruriya rukundo koko rwa Derek rufite intego, cyangwa bizarangira babanye, bikazarangira rwose babanye? Kubera ko urugo rwa Rugero ruri mu marembera, rumeze nabi rwose, ruri mu marembera, uwabivuga ntiyaba abeshye. Mubona Darlene azongera akisubirira kwa Derek, bakongera bakibanira nk'uko babanaga kuva kera? Mutubwire rwose muri comment, ibitekerezo byanyu turabikeneye. Mbibutsa ko ubaye uri mushya kuri iyi channel, kugira ngo dukomeze tuganire gutya, dukomeze twungurane ibitekerezo, nyoherereza comment yawe, nurangiza ukore subscribe kugira ngo ujye ukomeza utwumve umunsi ku wundi. Ngewe wabagezagaho iki kiganiro cyangwa ubu busesenguzi banyita Eric. Ndabashimiye cyane kandi ndanabakunda cyane kuba muntega amatwi kugeza aha ngaha.